amahanga yahandi none twasaha none twasaha none mwasaha banyarwanda banyarwanda kazi ndabaramukije Kwaza, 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 mwakwirwa he ko kwaza, twambaye he. Baraje rero banyarwanda banyarwanda kazi. Ndabaramukije uyu munsi mbifuriza amahoro y'Imana mbashyira imbere ya Nyagasani ngo abaragire. Nitwa Sylvie Mukanyiko uyu ni wa mwanya mfata tukaganira. Nkabifuriza ibintu byiza byose bishoboka. Aho tumenyeranye yambinda cyabahobera gusa ntago nzaba ntago mbahabizu nanone. Abasha bwa mbere mwa reka nyibahe kugira ngo nanabaterete mukandi subscribe mukandi like musharinge ako nabo tumenyeranye namwe musharinge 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 bigere kure ibitekerezo bigere kure kure hashoboka kure kure ndabizi hari abantu ari buvuge ngo wahinduye look style niko bimeze bizabwira impamvu eto cyangwa je bundi ariko ariko bimeze mu buzima hagomba kubamo impinduka impinduka zigomba kubaho haba muri mutekerezo haba ku muntu ibyaje byose ntabwo tugomba guhura mu bintu bimwe tugomba guhinduka gutera imbere tukagenda haba hari impamvu yakaragaciyemo uyu munsi rero ni tariki ya kane z'ukwa karindwi 2021 tariki ya kane z'ukwa karindwi 1994 imyaka 27 inkotanyi ngo zibohoje u Rwanda tubiganiraho gatoya ntabwo dutinda uyu munsi n'ikiganiro kitatira cyane tubiganiraho neza ku buryo burambuye dushaka n'abantu ngo tubicoce neza inkotanyi ngo zabohoje igihugu ngo zarakibohoje mana y'isi n'ijuru ngo zarakibohoje zaze zica abantu gufata igihugu wisha abantu barimo wasanzemo ubwo nguje kubohoza igihugu wisha abantu wasenya ibiraro amazu wayashyize hasi ibintu byose wabishyize hasi nguje kubohoza igihugu uje kubohoza iki ni ukuza kwica ni ukuza kwiba ni ukuza gusahura ubwo ari inkotanyi zaze zize kwiba igihugu ubujura ubugegera ubusahuranda ubuki byose niyo cyazizanye yo kuba ngo zaze kubohoza abatutsi ngo bari baraheze hanze wi ariko ntabwo baraheze hanze kubera ko amasezerano ya rusha yari yatangiye yabaye ni ukuvuga ngo kwitwaza ngo baheze hanze ntabwo ari byo bari baraheze hanze ariko buryo yoheze hanze baguha inzira zo gutaha uba wabishoboye ngo ushobora gutaha bitwaza rero ngo Habyarimana ngo yari yabwiye ngo ngo ikirahuri cyanze kuzura kuba bashyize muri sendite ntimumbwire Habyarimana yaza ko mwinjira mu gihugu abaha sendite mujyamo murangije muravuga ngo mwirwa mwitwaza ngo yari yababashije gutaha inzu y'inteko ishinga amategeko bakayibashyiramo ngo mwumvikane ibintu byo kubeshya abanyarwanda mu rwanda rugufi abana batari bahari mu bigabanye mwankotanye mu bivaneho uyu munsi ni ukubita rero nta mikino ubungubu niho tugiye gukora guhera uyu munsi nta mikino yo kujya mu mintuzo ngo ubwo birirwa bavuga ngo hajya imana ngo yari ngo yabuze abatutsi kwinjira mu gihugu gutaha rwose ngo yari umuntu mibi kandi yabahaye inteko ishinga amategeko ngo muyibe muhora mubivuga muhora mubyumva abana bumva nabo amateshwa y'inkotanyi zibabeshya ngaho nimumbwire umuntu yaguha inteko ishinga amategeko ukayifunga pariroma bakayifunga ibikorwa byose byakorerwagamo bakabireka bakabihagarika kandi niho amategeko apimirwa niho acurirwa n'iki byose barangizwa no kuba ko igihugu bagihaye inkotanyi kugira ngo zize zumvikane batahe barangije baravuga ngo inkotanyi ngo babashije gutaha koma gute icyo kintu mubaza mu gitekerezo ho abanyarwanda urubyiruko rwanda rw'ejo nimumara kugitekereza mumbwire ukuntu mubyumva namwe musobanurire mufata iriya nteko ishinga amategeko y'u Rwanda iriya mugera muduseke guhindura itegeko nshinga iriya babwiye ngo mujye kwikorera uduseke mujyanemo muyihe noneho FDR cyangwa FLN
maze nibabwiye ngo babuje gutaha muzagire muzambwire sibyo ngaho niba yiduhe twebwe ngaho niba yiduhe umwanya n'abagabo kuba bayi bahayese niba yiduhe tugere tuyicaremo maze turebe ariko ati nimukajye mubeshya abana mwaje muje kwiba gusahura igihugu ibintu mu byane buganda usize ndirimbo ntibazirimbaga mbere ngo baze bambaye ngo twajya hehe baraje baratwicira bica abanyarwanda barabarangiza nibyo izi ndirimbo ntabwo ari utwo twazihimbye nibo bazihimbye bakayirebwa ntabwo ni ibimenyetso byerekana ko uko bateguraga kuza kwica abanyarwanda ntabwo wabuje uje kubohora abantu uje gukiza abantu ngo uze uririmba ngo twaza mwajya he ngo twaza twambaye mwajya hehe icyo ni iterabwoba batangiye mbere bakayirebwa bavuga ngo twaza mwajya he bazaga bambaye iki ni ukuvuga ngo ubwiye umuntu ngo shaka ngo ndaje ngo buretse nzaza nkwereke ahita agira ubwoba ahita ahamuka ni uko babitangiye izi ndirimbo mujye muzumva n'izindi zose ngo nzovu we nzovu uri buretse nkumvishe ngo ni mutayica barayifata bavuga Habyarimana tujye tuvugisha ukuri we nzovu muzayumve nayo rekanye bumvishe melodi ese igihe ko ntayo ndeba nzovu we ngo ni mutayica barayifata ngo nabaririmbe ni yise yarimwe ngo rubura Florida izi ndirimbo zabo baririmbaga icyo gihe zabaga zirimo inkyuro zabaga zirimo kuningura gutukana kugira gute ngo nzovu we ngo n'umutayice ngo barayifata sha ndayibuze muzayishake wenda ndayibasakira ubutaha muyumve urubambye ingwe ngo zantuza inzovu ndende ngo urubambye ingwe izi zaturaje ni indirimbo baririmbaga bigamba ngo baraje ngo bice abantu ngo baraje batukana bagira gute ngo ni intare ngo ni inzovu turaje we ibihumbi by'abasore abantu batari bahari mu Rwanda rero bana mu Rwanda mubimenye abari hanze abari batoye mubimenye ko ibi bihe byari bigoye cyane twega tubyibuka biratugora cyane ni ibihe bigoye iyo tubisubiye mu mateka ahubwo turakomeye abanyarwanda ko tudahamuka ngo duhamuke burundu uhita wibuka ababyeyi bagihari twibuka twumva radiyo muhabura zirimo mama hari na papa n'abavandimwe bose bahari tuzumva byose bikicanga mu mutwe bikicanga maze abana bavutse nyuma mukaza kudutuka ngo turi ibigoryi ngo turi ibicucu ngo twanga urwana ngo tugera gute nonese ibingibi twabiririmbye mushyire ubwenge ku gihe mwabana mushyire ubwenge ku gihe mutekereza mureke mutwumve ibyo tubabwira ntabwo turi ibicucu nk'uko mubitubwira ntabwo turi ibigoryi ntabwo turi abasazi ntabwo twasaze byashuhaga ko twasara uretse ko nubwo twasara dufite nubwo twasara tukaba dufite yaba ari ukuri kuko ibintu byatubayeho ahubwo udasaza ntabwo waba uri muzima ndababwiza ukuri turakomeye kuba tutarasaze aho ngo tujye twiruka ku gasozi twambaye ubusa ni uko dukomeye cyane mu mutwe ubwo rero tubabwira ibintu tukandika ibitabo mu bisome tukababwiza ukuri mu bisome ibintu inkotanyi zakoze zikinjira mu gihugu n'agahomamunwa na mbere yaho bazatse ko zinjira ziranga zishaka guhoza igihugu ku mbunda zica perezida wa repubulika y'u Rwanda zica abanyarwanda zica abaratana ba mama n'abandi bose abanyarwanda baheze bitanira n'ubu zikibica zikibashimuta bakirisitoni babahati ntibakarisira abatutsi babwiza ukuri abatutsi barimo kwicwa
barokotse muri 94 aba baje kubohora nibo barimo kwica mbaze mukomaze mu dutuke abasuko twaramenyereye twaramenyereye agahinda twagize gute abatutsi no bari mu gihugu baramenyereye agahinda barababaye ubu nibo barimo kwicwa imagine umuntu ngo ngasha kugukiza akubeshye imyaka 2023 mwaka 2024 akwica akushiza ngo kukuvuze ko bakwiciye cyangwa se bishye arita kujisa narangiza ngo muri bicucu ngo uri ikigoryi ngo mukanye ngo umutabaza ngo uri igicucu ngo uri ikigoryi ngo uri ikiraya ngo uri iki n'ibikiri biki ingatubayeho mwumve mutangiza dukose nibi babaho umva we nagenza abana arapfuye nibi babaho nibi babaho aho nzandi mwishuru nzavuga nti ewa awawa mukomeze mu ntuke gusa nzavuga nti okay nimwumve namukuru bimera inkotanyi nizibakubita zikabamena zikagera gute mwareka tukababwiza ukuri tukabazi bakiza wenda ko hari wenda ko twazakiza abana banyu tukabakiza akarengane tukabakiza ibyo bintu byose mwacishije make mwabana mwe rwose ko k'ibintu k'ubuzima bwiza bushoboka igihugu kiza kirashoboka nyuma y'ibyo byatubayeho birashoboka ko mwabona igihugu kiza kage cyatu garangiye nyine mwatugize ibigoryi mwatugize ibicucu nyine twarabyemeye turi bimara ntakundi ngo turi bihuye nini ntakundi rwose nimukomeze mwebwe mugire ariko kuba wumva ko niba nkubwije ukuri nkubwo kuya ko banyiciye ntabwo ko Kagame yapfuye kubera ko bavuze ko Kagame umurambo wose abategeka mumve ko ukahita unyita igicucu njyewe ntuje kumva uti wambwije uko byagenze gute nkoze ikiganiro uhisushyiraho ngo cya giterahamwe ngo ni giterahamwe interahamwe wowe usizi urazizi wowe uza kuvuga interahamwe wa mwana wavutse 95 cyangwa se n'ikera rimwe ntacyo rimuzi 92 interahamwe urayita interahamwe wowe interahamwe urazizi wige tuzibona interahamwe urazizi wambwira uti nayibonye n'amafoto yazo kuba yakuyeho arewe mwabana mwisha reka mbatege iminsi mumbabarire uyu munsi reka navuga ko mvuga ibintu bikakaye reka mbatege iminsi turababwira ntimwumve turabasobanurira ntimwumve ntimushaka kumva urubyiruko rudutuka ndabatega iminsi noneho maze turebe mbatege iminsi kandi iminsi izabereka ko mwantukira gusa izabamena izabasekura ndabwiza ukuri kanyumvira akabyutso kuko yari yabibabwiye ko mutari niyo ifata igihugu sha yarabaraguriye muranga n'ubu ngubu ndababwira ntimunyumve tabari nteranya bakaba yabageze ne barumuna n'abakuru bawe mugiye kumarana kigira utabare bwangu Yangu mwenye na wene shingwe ya hashinzi birindiro no Hono duhunda tujie guhene rijuru Ishimu utamugabo imwe hanganye na mwene bishingwe ya hashinzi birindiro Nono duhunda tujie guhene rijuru Na igisobanuro y'indirimbo mushure mu biganiro byanjye kera Yavugaga ko ishimu utamugabo ihanganye na mwene bishingwe ni umuzungu Mwene bishingwe ni rukara wishe umuzungu barahanganye najya biri kuri mukize muri rukara rwabashinga muri YouTube ikitekerezo muracyumva ukuntu abazo rukara rwabashinga bahatse kumujyana kumugore icyo washatse akagwana bakica umuzungu akamutera inkota yitwaga nyirabuhuri yarese nyirabuhuri yarayimushimze yarayimucumise umuzungu arapfa ubwo rero bikindi aravuga ati inshimuta mugabo imwe yahanganye na bene bishingwe yashinze ibirindiro yaraje mu Rwanda uduhora tugiye guhenera ijuru na amasasu abara amasasu murwane mwicane atege tabari ano sinote yibagiye gucura imiborogo ndetaba nabasiga yari mfubyi gusa ye bene rwobararuriye taba bene rwobararuriye barutanze abantu abahutu n'abatutsi bahoze mu gihugu u Rwanda baruhaye inkotanyi kumugaragara nibo bazifashije barwigara batwagira mu ngo bagiye kuzigira bizeye ngo ni abantu
abo barujugiro batanze bisanzu abatutsi batanze nabana babo kugira ngo ngo zitahe abahutu bahise bazigira bazigira inyuma nyine ngo nabantu baziko nabantu basenda shonga maze ye bazikorera bien na nungubu babampora iki no bazikorera bari abantu bose bahoza mu gihugu inkota hari abatutsi bigize abatutsi ku nkuba ngo barokoye umva kansoze ikiganiro muhame hamwe kandi ababwira mbateze iminsi uyu munsi ni umunsi ukomeye cyane mateka y'u Rwanda muzawibagirwe ndababwiye imyaka 27 ishize Kagame yarapfuye barabibahishe 26 nayo yashize yarapfuye mwaka ushize yarapfuye 27 ushize yarapfuye 28 dashira yarapfuye nimu batarababwira ko yapfuye nimu dahaguruka ngo mujye mukora ibyo idamanje yabwiye mujye mu rugwire mukuremo murambo mugomba kukuramo sino na 50 dashira baba yica babica babamena yewe babarangize bababwira ati Kagame arahari guma mu rugo cyarangiye ubu rero nagira ngo ndagize ku kantu ko gusteka nkotanye kuzishongoraho kwa nangire kandi ishongore kabisa ariko la muri ubuka muri za 95 na 76 n'umunani n'icyenda ewa abantu mutarimo hari mwahombye byinshi kabisa mwarahunze cyangwa se mwarimo kiri abana mwarahombye inkotanyi we mana koko zaraguze si zarayiguze abagore hejuru mu birere mana ariko mujya mwibe mujya mumenya ko muri ku isi isi ituruna izenguruka amezi ashira amasaha ashira n'iminsi n'amanosa agonda n'iminota mujya mubyibuka ko ibihe bishira bariteruye bashyira hejuru yeyeyeyeyeyeyeye muri ibipinga muri ndera hamwe sinabona n'inzigo sinagira gute na gute maze bajya hejuru we bari he abo bose babandi bose bishyiraga hejuru muri 95 kuri tariki iyi ngiyi uyu munsi muri he kumwe abenshi bari abakarayiya n'imiryango yabo banyamwasa n'imiryango yabo baga bicaye nyine muri za tribune ewan bagagaye bien ako murabazi ari amanyenyeri yabo kuntugu iriya miryango yabo n'ubwana bwabo buteretse ahantu eh bwipanze bien nacishije make mwamu do nababwiye kabisubiremo mugabanye vitesse na volume mujye muka namwe muntuka do mugenze gake namwe muri hanze mwankotanye kazi mwe nkotanye mwaje ngo gushimuta abantu ngo muze kwishyira hejuru ngo muze gushimuta mukandi ngo muze gusenya amaguverinoma ngo muze gusenya amashaka do mugabanye vitesse mugabanye isido iri turura iminsi gashira amezi imyaka n'ibinyejana birashira bikaza bikagenda imisi ni mibi byose birashira imisi ni mibi byose bigenda tubireba katukarangizeho kamunyanda mutsa nonza amavuga heje ubundi munsi bamwisheho roseti nzamavugaho ahubwo reka nshaka abantu ehe imisi ni mibi byose birashira imisi ni mibi byose birashira imisi ni mibi byose bigenda tubireba bakagame bagiye tubareba badusiga ku isi barashaka kukwica abantu bashaka kukwica nko kurushashi nk'abantu bashaka kunyica cyagiye kurushashi nankotanye imwe nzabavuga mwese mu isi iri imbere nzabavuga amazina yanyu mwese twiganye mwese ku murongo mbwa bwose bwishyiraga hejuru bwa Louise na bwa de bwose ewa mwashaka kukwica iki koko ko tubagize gute kubera ko turi abahutu to reka mbasezereho abatarakaye subscribe mu kandi dutere imbere abayikaza nabwo nongere mbashimire ariko do
waba wabuye inkota niba butariyo tugenze gakye twitonde iminsi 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 ni mibi ibintu tugira tubireba gahoro gahoro ubwo rero banyarwanda banyarwanda kazi ikamasezeraho mukomere cyane imana ibahe umugisha tuzongera tinze.